nongeye kubakira muri Life Room. Tuhita dutangira nk'ibisanzwe. Uyu munsi turavuga kuri diyabete. Nifuza kubabwira ku bijyanye n'uburyo diyabete ishobora gutera komplikasiyo y'impyiko, cyangwa uburyo umuntu ashobora kuba arwaye diyabete akirinda ko byazaniramo n'impyiko. Ariko nkatekereza ko hari ibintu byinshi tutarasobanukirwa, cyangwa se dukwiye guheraho dusobanukirwa mu kumenya indwara ya diyabete. Ese ahari nturajya kwivuza ngo bakubwire bati wenda ngo urwaye wenda type 1 cyangwa type 2 diabetes, hanyuma ngo bigucange kubitandukanya, wumve utabimenye neza ati urwaye type 2 diabetes ni igiki? Ese ukibaza uti ese ngo hari ukuntu tuvuga ngo diyabete ni indwara y'isukari nyinshi mu mubiri, ukavuga se ukibaza uti ese nibwo bwa mbere ndi isukari? Sinzi niba mutajya mubibona ko abana bakunda isukari cyane kuruta abantu bakuru. Ukibaza uti se ubu ndi mukuru, ubu ntekereza ko gato utazirya buri munsi, cyangwa utagikunda shokora cyangwa bombo cyangwa biswi nk'ukuntu wazikunda uri umwana. Ariko ukibaza uti ese isukari yanjye yahuye n'ikihe kibazo gituma umubiri wanjye utabasha guhandura isukari? Ofete hariho aka question mark nshaka ko tubanza tugakemura. Okay, ikintu nshaka ko tubanza tugasobanukirwa ni uko mu mubiri wawe habamo ikintu cyitwa cells, mu gifaransa cyitwa cellule, ugishyize mu kinyarwanda cyakwitwa hari ubwo babitwita utugirabuzima, ariko reka tugumane iryo ngiryo kugira ngo ataza kuba menshi akaducanga. Icyo wita selile mu gifaransa cyangwa cell mu cyongereza nicyo cyitwa akagirabuzima mu kinyarwanda. Akagirabuzima rero ni ikintu gikomeye mu gusobanukirwa diyabete, n'uburyo ni ryari isukari ihinduka ikibazo, ni gute isukari ihinduka ikibazo muri wowe. Hanyuma rero mu gusobanukirwa icyo kintu turaza gukenera kumva ijambo insuline. Ku muntu utararwara diyabete, insuline akenshi ntabwo aba ari ijambo akunze guhura naryo, ariko umuntu urwara diyabete yamaze kumvaho ijambo insuline. Ariko biratangaje ko akenshi ntago rivugwa cyane nk'uko isukari ari ijambo rivugwa cyane mu buryo bwo kurwara diyabete. Nyamara insuline ni cyo kintu cya mbere, nicyo kibazo cyane umuntu aba yagize, ku buryo n'umuti w'umuntu urwaye diyabete ni insuline. Babyita insulinotherapy, ni ukuvuga ngo uvurwa hakoreshejwe ikintu cyitwa insuline. Insuline se ni igiki? Insuline ni ubundi umubiri w'umuntu ugira ibintu byitwa ama hormone. Hormone rero ni ibintu bigenga uko umubiri wawe, ibyo umubiri wawe ukeneye, ubundi tubyita ni nk'umu agent wabyita mu kinyarwanda, ariko ni messenger, ni umuntu, ni nk'akantu gatwara ubutumwa kakavuga ati ese ko hari ikintu runaka cyabaye cyinshi mu mubiri, cyangwa hari iyi situation mu mubiri mwebwe, cyangwa se hageze periode y'iki ngiki, iyo message ikagenda mu mubiri bitewe n'aho ijya, umuntu nyine agafunctiona nk'uko afunctiona mu buzima busanzwe. Ariko insuline rero yo ni hormone nyine ishinzwe yita ku bintu bijyanye n'isukari yo mu mubiri w'umuntu. Ni ukuvuga ngo hari ikintu cyitwa urwagashya. Urabizi ko ugira urwagashya mu mubiri wawe, navuga ngo hafi cyane y'igifu cyawe, hafi cyane
umuhogo hari ukuntu nyine iyo umaze kumira ibiryo biragenda bigasa nk'ibijya kwinjira muri esitoma, hanyuma hakaba hari ukuntu hari panshe hafi aho ngaho, urwagashya rero nirwo ruproducinga cyangwa se rutanga icyo kintu cyitwa insuline. Iki kintu cyitwa insuline rero nicyo cyita ku isukari no ku buryo isukari ingana mu mubiri wawe. Ikintu rero insuline ikora ni iki ngiki. Insuline ibwira utugirabuzima twawe, ibwira selile zawe, ni ukuvuga ngo itanga itegeko, iravuga ati aka kanya isukari iri mu maraso nimuyikuramo, amaseli ahari mu mubiri wawe yaba ari mu magufa yaba ari hehe, amaseli yawe akamira isukari iba mu maraso yawe. Niko kwa kundi nyine umwana yirira za shokora na bya bindi byose ahita atamira yirukanka, hanyuma umubiri we ukahita ubikiriyaringa, cyangwa se ni ukuvuga ngo iyo warwaye diyabete isukari iba yabaye nyinshi mu maraso, iba yarengeje urugero mu maraso, kuko mu maraso nyine ntabwo ikwiriye kuhaguma. Icyo insuline ikora rero ni ugukura, ituma selile zawe zihanagura cyangwa se zikura ya sukari mu maraso. Niyo mpamvu uzajya kumva umuntu urwaye diyabete iyo ugiye kwa muganga bakubwira ngo bagiye gufata blood sugar cyangwa blood glucose level, ni ukuvuga ngo ni ingano y'isukari iri mu maraso yawe. Uri kumva? Ni ukuvuga ngo hari uburyo umubiri uba usanzwe ukora kugira ngo isukari wariye iri mu maraso ikurwemo, ihanagurwe, ikurwe mu maraso yawe, kuko atariho igomba kubiri. Rero uburyo bumwe bwo kuyikura mu maraso yawe ni uko ihindukamo ibinure kugira ngo bibikwe mu mubiri. Nukenera ubundi glucose irakenewe mu mubiri, isukari irakenerwa mu mubiri, ikenerwa kugira ngo ni ikintu gitanga imbaraga. Uzarebe ibitanga imbaraga, iyo bakubwiye ngo mu biryo umuntu akeneye kurya harimo ibitanga imbaraga, ni ibintu birimo glucose, ni ibintu birimo ikintu bita ngo carbohydrates. Rero carbohydrates rero ni ukuvuga ngo glucose ubusanzwe ni ikintu gitanga imbaraga. Iyo umuntu atangiye kugira intege nke hari ukuntu ahita arya agasukari cyangwa akabombo cyangwa akabiswi gutyo kugira ngo, cyangwa umuneke kugira ngo abone isukari yinjira mu mubiri vuba. Ariko iyo nyine ibaye nyinshi umubiri ukora ikintu cyitwa kuyisitoka, kavuga ati ejo ashobora kutazarya amasukari dukeneye, reka tuyabike ejo tuzayakoresha. Rero ni uko umubiri ugenda ubika amasukari bigenda bikora bya binure nyine, ugasanga umuntu atangiye kuzana bya bintu bita nyakubahwa, ugasanga umuntu nyine ari kuba munini, ari kugira ibiro biri kwiyongera, bikagera aho wenda bikanarenza urugero, bikazagera no muri obesite. Ariko mu by'ukuri ni uko umubiri uba wagiye usitoka ya sukari. Ni ukuvuga ngo rero uko ugenda urya isukari ikisitoka, ukarya isukari ikisitoka, niko urumva ko insuline yawe iba yarakoze nyine umurimo mwiza, kuko niyo itanga itegeko muhanagure vuba vuba amaserire cyangwa se utugirabuzima twahanagura mu maraso. Rero urumva ko insuline yawe imaze igihe iri mu kazi katoroshye. Hari igihe umuntu rwose insuline yayiha akazi. Rero iyo bakubwiye ngo wenda uri hafi kurwara diyabete cyangwa wirinde amasukari menshi, baba bari kukubwira ati we kunaniza insuline yawe. Rero hari ikintu kidevelopa mbere y'uko urwara diyabete, ikintu cyitwa insulin resistance. Insulin resistance ni igihe amaserire yawe noneho atangira, kubera nyine ko yakoze akazi kenshi ko gusukura amaraso, ko gukuramo ya sukari, ko gusitoka ya sukari mu bundi buryo butari isukari nyine. Hari igihe rero ayo maserire yawe atangira kunanirwa, hanyuma
ntabacyumvira insuline. Ntabacyumvira insuline yategeka ngo mukure mu maraso hakazamo akagufu gakeya cyane. Iyo rero bigenze bityo, insuline ikintu ikora, pancreas cyangwa urwagashya ruproducinga insuline nyinshi kurushaho. Ruproducinga insuline nyinshi kurushaho, noneho ya sukari cyangwa ya masel akongera akagira kuraje mu gusukura amaraso. Nyine ya insuline ibaye myinshi, nyine itegeka cyane kurushaho. Hanyuma rero nayo urwagashya cyangwa ya organe cyangwa ka kantu kari kudufasha guproducinga iyo insuline dukeneye, nako kagira kakananirwa bitewe n'uko uri kugaha akazi kenshi. Kugaha akazi kenshi ni gute? Ni ya masukari menshi turi kurya. Rero insulin resistance, ikintu nshaka kugumaho ni ikintu gatoya cyitwa insulin resistance. Insulin resistance yuko wahaye akazi kenshi, cyangwa se uburyo amaserire yatangiye kuyinyora amategeko ari guhabwa na insuline. Ibyo bishobora guterwa n'ibintu bitandukanye. Ni ukuvuga ngo bimwe mu bintu bituma ya maserire ananirwa agatangira kutemera cyangwa se kutita kuri insuline, ku mategeko ya insuline, usibye ko habaho gene z'umuntu. Ni ukuvuga ngo niba diyabete iri mu muryango nawe ashoboye kuyirwara, icyo ngicyo tukirengagije hakazaho n'uko umuntu n'imyaka y'umuntu aba ari gukura n'iki, ibyo tubaye tubiretseho gato, ikindi kintu gishobora gutuma amaserire yawe adakurikiza amategeko ya insuline ni ibiro byinshi birengeje urugero. Ni ukuvuga ngo ayo maserire n'ubundi ari kurwana n'amafats ufite ubusanzwe, ibinure ufite ubusanzwe. Ikindi cya kabiri, hari ukuntu bavuga ngo belly fat ni ibinure cyane cyane umuntu asanga akunda. Iyo biri too much, biriya bituma amasel rwose adakora neza. Hanyuma n'ikindi ni ukudakora siporo, kudakora exercice, kudakora imyitozo umunsi ku munsi. Ntabwo ari ngombwa ibintu bigoranye, ariko ugomba gufata umwanya nyine ugakora ka siporo. Hari siporo zimwe zo kugabanya ibiro nari navuzeho, wakongera n'ubundi ukazireba mu ma episode yatambutse, ukamenya ama exercice amwe wakora kugira ngo n'ibyo wakora bindi bitandukanye kugira ngo ugabanye ibiro. Usibye ko tuzakomeza kureba n'ibindi. Ikindi gishobora kugutera ibibazo, yaba ari ukunywa itabi. Hari n'abantu badasinzira. Muri iyi minsi hagiye haboneka ubushakashatsi bwinshi buvuga ku kintu kijyanye no gusinzira. Gusinzira bigaragara nk'aho ari iby'abanebwe, ariko hari ikintu ntuza nyine kudasinzira amasaha agereranyije cyangwa ajya kuba nk'ahagije, hari icyo byangiza ku muntu. Ibyo rero kimwe mu byo byangiza ni insulin resistance. Amaseri yawe yayandi ashinzwe gusukura isukari kuri isukari mu maraso arananirwa, akaruha. Insulin yawe ikibasha gutegeka ayo maseri ngo agire icyo akora. Ubwo rero urumva ko ya diyabete yawe cyangwa ya sukari yawe nyinshi iri mu maraso ituruka n'uko hatakibonetse insuline ihagije yo gukora ku buryo amaserire yawe asukura amaraso yawe. Niyo bavuga ngo akamashini gashinzwe guproducinga insuline, ariko kitwa beta cells ziba mu rwagashya, zirananirwa cyane bitewe n'uko akazi wazihaye ari kenshi. Rero iyo tuvuze ngo ibinure byabaye byinshi, ibinure rero binaturuka ku kurya amavuta. Ni ukuvuga ngo umuntu ukunda kurya ibintu birimo amavuta menshi, akaba arya isukari iringaniye aho ngaho, nawe aba ari muri risike yo kurwara diyabete kandi yibwira ko atari isukari nyinshi, kuko urumva ko amafats ni ikibazo. Fats rero zinaturuka ku bantu barya amavuta. Rero amavuta ni risike ikomeye ku muntu ujya kurwara diyabete.
ndumva ibijyanye na insuline twabyumvishe. Hanyuma rero bakubwiye ngo urwaye type 1 cyangwa type 2 diabetes, nicyo nshaka gusorezaho. Ntabwo nshaka kurenza iyi minota cyane. Type 1 diabetes ni ukuvuga ngo ni abantu badakora insuline na nkeya. Ni ukuvuga ngo umubiri uremye ku buryo nyine urwagashya, ikintu cyitwa beta cells kiba mu rwagashya giproducinga insuline. Rero hari abantu nyine nk'uko umuntu avukana ubumuga runaka, hari abantu nyine badabasha, cyangwa izo beta cells zifite ikibazo cyangwa nazo ntazihari, ariko batabasha guproducinga insuline na nkeya. Iyo ngiyo ntabwo ari indwara umuntu ashobora kudevelopa gusa mu buzima. Ni ukuvuga ngo iyo akenshi ni ibintu umuntu avukana. Umuntu udakora insuline na nkeya akenshi ni ibintu umuntu avukana, ugasanga ntago abasha gukora insuline, ugasanga akora ka insuline gake cyangwa nta nako. Uwo rero nta muti ubikiza ubaho, ahubwo yitera urushinge. Aba akeneye guterwa urushinge buri munsi, kwiga kurwitera, gutyo. Hanyuma type 2 diabetes nanone wa mubiri wananiwe utagishaka kumvira insuline. Umuntu ntabwo amaseli yiwe ntabwo aba akibasha kwita kuri insuline yiwe nk'uko yakagombye kwitabwaho. Rero iyi ngiyi niyo abantu benshi bakunze kurwara, bakunze kudevelopa. Urumva uyu nguyu we iyo unamubwiye ati kora ibi n'ibi ngibi, niwe ushobora kongera agasubira muri normal range, cyangwa se akajya muri range isanzwe nyine y'abantu badafite isukari irengeje urugero mu mubiri. Ni ukuvuga ngo abangaba bashobora kurangiza badakora insuline ihagije, ariko iyo bifatiranye hakiri kare bigenda neza. Ubwo rero ndabashishikariza kwiyitaho, mukita ku byo murya, nta bintu by'ibivuta byinshi n'ibisukari byinshi ngo munanize umubiri. Kandi ubundi buryo bwiza nyine bwo gutwika ibyo bintu ni ka exercice. Niba nawe uzi ko ukunda kurya nk'ibyo bintu, ukwiye kuba uri umuntu ukunda imyitozo pe. Irinde kunaniza umubiri wawe. Stay safe. Thank you.